pe uzinda ndavuga ko nayikuyeho ka papa ndakazi kagira amahane ka nayikuzamo n'icyuma ariko buriya ako kaniyamenyeka Jezu ubu abana banjye bagiye kuza di kandi barabizi ko nanywa itabi reka nze nanywe ari ubwa nyuma rwose ndabizi byana byanjye bijye bigira umunwa byahunjomba rwose ako kanyi wanza ni ikibiriki njye naguhamagara ariko nabwo uri kumva Pa. Umuntu uvuga papa si ubwo nini? Eh? Niko. Wowe wihisha kutaza. Oso uteyuji. Sara zisizo kweta bupfumo ye. Zuko. Oya. Wasu uyindi avuga ngo pa pasa nibiki nurebye nyine nari na ku ishuri nyine bari nyine banumye nyine bari banumye mu byeyi niyo mama ekumbu wacha nanane umubyeyi wiki ubundi se ku ishuri kabikanga yabagutse mu byeyi kabwo bwa mbere byabibaye Mubyeyi wikira ako ibyo bintu mbona nibyo cyangwa ntago ari byo nuso kushuri basiga bagaburira ibyo bwoko kibituma mugira inda mwizo mwizo nyine nyine si iki kutavuga urebye nini profe Ni parafe nyine urebye. Bimbwira byose nga parafe nyiki profi cyagize ati. Ne. Nyine yaramamagaye. Nyine yaragenda. Arambwira ngo ninjye mu biro byiwe. Nyine nuko. Nase iyo kwamangura ngiye mu biro bye kumara iki umwarimu n'umunyeshuri ndabyumva arimo amakosa. Wagiye mu biro bye ugeramo araguhamagara yakubwiye gutya. Amga angazwa mama nota nyine nuko nayita cyinga. Amaje gukinga harakenze. Eh ni wenda rakatuvuga ati abarimo wakoze ikosa harakinga akakubwira ati ni iki niki. None iyi ndayo kumumeze gucya. Ubundi niyo? Eh? Ko kuhanga ko nkora hariko. Ubundi niyo? Niyo nyo. Nyine yarakinguye nsoka meze nyine hashize iminsi meragu. Mbega amagambo yakubwiye yahise utumumera gutyo uri Mariya ariko se ndaje ubugumye wa gato ndaje umva ndaje usa noneho papa kameze nk'uwari amavubi ko kuba noneho nanyica usa noneho ndabigira nte ko ayariye karungu burundu